Amahoro mahire inshuti bakunzi ba Pax TV mwese mudukurikiye aho muri hirya no hino ku isi twongeye kuba ikaze mu biganiro byacu ni Pax TV Reme News. Ikiganiro tugiye kubagezaho n'ikiganiro twagize mu cyumweru gishize n'ikiganiro gikurikira icyo duherutse kubagezaho tubabwira iby'umudepite wifatiye ku gahanga umunyamakuru cyuma Hassan akamucira iteka ryo kugwa muri gereza ryo guherayo mwatanze ibitekerezo binyuranye uko mwabibonye uko mwabyakiriye hari ibibazo byinshi mwagiye mutubaza bindi byiyongera ku byo twasobanuye gushize ariko ubwo ntitujye kubyinjiramo cyane ahubwo icyo tujye kuvuga ni kubijyanye n'ishimutwa ndetse no kubura kw'abagize uruhare mu gutuma ariya mashusho aboneka. Mbere gato yuko dukora iki kiganiro nk'uko bibabwiye twagikoze mu cyumweru gishize n'ubwo nkibagejeje uyu munsi tukibagejeje gukererewe bitewe n'uko twabanje gushakisha andi makuru yisumbuyeho ngo tumenye niba abari barafashwe bararekuwe dore ko byavugwa ko na buri yengero niba barabonetse ibi byose kandi nabyo bikaba byaraje bikurikiye ko twagiyeyo tumenya ko bafashwe tubaza polisi umuvugizi wa polisi commissioner of police John Bosco Kabera ariko ntiyemeye kudusubiza turongera tubaza umuvugizi wari Dr. Thierry Murangira nawe ntiyemeye kudusubiza twabazaga ikibazo kigira kiti ko twamenye ko ari abarimu batatu bafashwe na RIB na polisi bakaba amakuru atugera avuga ko bafungiye ku station ya polisi station ya RIB ya Cyabingo ese byaba ari byo biramutse byo baba bafungiye iki baba bakurikiranywe iki cyaha agisubizo kwabonye ku nzego zombi RIB na polisi ubwo twajyaga rero gakenye nk'uko nababwiye twari tugiye tujyanywe no kumenya ibintu bitatu icya mbere ni ukumenya koko niba ari amashusho kwabonye ya depite Muregarire Christine wavugaga kuriya ngo cyuma aragahera iyo muri gereza niba koko ayo mashusho ahuye n'ukuri niba hari icyari cyabaye cyatumye ayo mashusho akorwa ese byabayeho koko cyangwa ni bya bindi by'ikoranabuhanga abantu baterateranya amajwi n'amashusho bakabyaza ibindi icyo ni cyambe cyatujyanyeyo icyakabiri cyacu tujyanye cyari ukumenya ese biba hari habaye iki gikorwa nyamukuru byahurihijwe bite byahuriye he no kuvuga kuri cyuma Hassan niyo singa Dieudonné icyo ni cyakabiri cyacu tujyanye icya gatatu ariko cyibanze kugira ngo tubashe gukora ikiganiro kirambuye ndetse kimbitse kurenza kariya ka video gice katambutse twifuzaga kumenya no kugira ku muntu afashe ariya mashusho iriya video tukabasha nibura gufatamo igice kirambuye tukamenya ibyari byavuzwe mbere ya kariya gace mwabonye n'ibyari byavuzwe nyuma yaho n'icyo gice kirambuye tukakibagezaho. Icyadutunguye rero ni uko twaje kumenya ko n'abaketsweho gufata ariya mashusho haketswe benshi barabazwa barakurikiranwa ariko batatu baza gusigaranwa batatu baje gusigaranwa bakajyanwa nibo twakurikiranye ibyabo ngo tumenye irengero ryabo tumenye uko byifashe ariko kugeza ubu nta makuru yuko bongeye kuboneka nta kanunu kabo gahari. Kuki dukoresha ijambo gushimuta? Kuvuga gushimuta kuba barashimuswe ntabwo ari uko dushatse gupfobya inzego dore ko twihanangirijwe kenshi gukoresha ijambo gushimuta tubwirwa ko inzego z'umutekano zitazishimuta ko zifata abantu mu buryo bwemewe n'amategeko ko zikora ibintu biri mu mucyo ariko nubwo twabwiye kenshi ko inzego z'umutekano zitazishimuta impamvu kuri aba batatu aba barimu batatu tuvuze ko bashimuswe nuko inzego z'umutekano zitemera ko zibafite inzego z'umutekano ntacyo zivuga niba rero bataratwawe n'inzego z'umutekano zifite ububasha zifite n'impamvu zifite n'icyo zibakurikiranyeho ni ukuvuga ko baba baratwawe n'agaco k'abagizi ba nabi ese ako gaco k'abagizi ba nabi kaba karatumwe nande kaba karateguwe nande ese mu Rwanda tukaba tugeze ku rwego rwaho haba hari uduco dushobora gutumwa n'umuntu ku giti cye bitewe n'uko hari ibyahisha cyangwa atifuza ko byabona utwo duco tukaba twagenda tugafata umuntu tukanamurigisha tukamujyana ahantu hatazwi umuryango ukamara iminsi icyumweru kirenga ibyumweru bibiri utazo aherereye. Ni inkuru twatangiye tugikomeza nk'uko nabwiye ubwo umuwo tugiye kuvugana mu byo atubwira ni ibyo atubwira mu cyumweru gishize ariko kuba twatinze kubagezaho nuko twari tugishakisha amakuru asumbyeho mu gihe turabona rero nabyo twari kubizinzika kuko naba bafashe amashusho harimo umwe wayafashe nubwo haketswe batatu babikoze bagira ngo bagaragaze ko hari ikidasanzwe cyavuzwe
ko hashobora kuba umugambi mubisha ushobora kugwira cyuma kugira ngo bafatanye amashusho banayohereze ni nko gutabariza cyuma no kumuhururiza no kugira ngo bateshe umugambi mubisha wabutega mu buryo bwa bwose ariko ntibyabahiriye niba bitarahiriye abafashe video bagatangaza gace gato bikaba bitaraduhiriye ubwo twajya gushaka video yose ngo tubashe kwibona nti byadukundiye ese bizahira abakomeza gutabariza cyuma abandi natwe turimo icyo ntitukizi kandi ntabwo twitega iminsi abayidutega bahari shuti yakunze Pax TV rero nubwo twagezeyo twamenye amakuru koko ko igikorwa cyabaye ko uriya mudepite murebwa ya Christine yahageze ari amagambo ari yavuze ntabwo ari video y'inshurano ikindi twamenye n'icyo koko abo barimu baburi irengero amazina ntabwo tubiyatangaze byabanje kutugora kuyabona ariko nyuma twaje gukomeza gushakisha tuza kuyabona ayabo barimu batatu bose baburi irengero bashimushwe n'urwego rutazwi kugeza uyu munsi noneho n'inzego zishinzwe kumenya ko byagenze zikaba nacyo zatutangarije ngo zitubwire ko zabaye ibyishimo ryabo cyangwa se ibyifatwa ryabo niba arizo zibafite ikindi twamenyeyeho nuko iyi video aho yaba yari iri hose irambuye yaba yarasibwe nubwo ikoranabuhanga ribika byinshi wazabasha kubona aho yarokokeye yuzuye azari tugezeho tuzarinda umwirondoro we ntituzawutangaza ariko video yo dushobora kuyikoresha mu buryo nk'uko twabikoze kuri kano gace gatoya ngo gutabariza abapangirwa imigambi mbisha bwo kunyomoza bwo gutesha mu buryo bwo gutesha mu buryo bwo gukoma imbere mu buryo bwo konkokora imvugo z'urwango zongiye kwibwa mu gihugu nimwe na rimwe bikozwe n'abanyabubasha cyangwa se abakabaye ahubwo bazikangara rero hari umugabo wihaye kuvuga amagambo mabi cyane yica ubumwe bw'abanyarwanda muramuzi yize na hano muramuzi uwa bita hasani cyuma cyuma neyeze hano cyuma neyeze hano umva aragaheriyari kuko avuga amagambo mabi twavuganye n'abaturage banyuranye ubwo twajyagayo mu cyumweru gishize aho muri gakenke mu kare ka gakenke mu ntambi ya ruguru bamwe badashaka ko amashusho yabo agaragara bamwe bakatubwira ngo turavugane ko bemere ko tubafata amajwi twavuganye na benshi hari make twabitse amajwi n'amashusho tutari butambutse ku mpamvu z'umutekano wabo twavuganye umwe wemeye ko tutambutsa ijwi rye n'ibyo twavuganye ni umusaza w'imyaka 23 akaba ari rukebesha premier rukebesha premier rero nko maze kumenya mu biganiro nyine twagiye tugirana n'umugeyi wa cyuma Hassan Yosega Dieudonné umunyamakuru w'abagezaga inkuru z'ubuvugizi bwa rubanda ubu ngo ufungiye mageragere ibyo rero adutangariza biri mu kiganiro gikurikira ibindi tutabashe gutambutsa byabunga batwarinda umutekano turabibitse ntitwabijugunye kuko ntituzi ikizashyikirejo cyangwa ejo bundi wenda nayo mashusho tukaba twagaragaza tuti bari barivuze ni Pax TV Reme News mukomeje gukurikira mukanya mu kiganiro kigufi twagiranye na muzehe rukebesha premium amazina yo kwatangara eh banze abanga kwatanga nabo nabarimu bagenzi be nabayobozi ku ishuri ni bandi ni bwoza ubango yango byagira ingaruka kuri bo eh ape izina y'umwana umwe na David wese umwarimu umwe ufite izina yemera ko ritangazwa cyangwa ntago ri oya kutangaza cyangwa na naba kwime ah ngo bagindar ko ndakabandi kandi gukaze none se barafunze barabatwara bajya kubafunga cyangwa bagiye kuba barafunze kandi nakubanye na nta munye gushakira mu doko na marano meza bareka data ubwo Okay, nubwo ntaritangaza, ntabwo ndi buritangaze.
ariko kurimenya bituma umuntu wabitse ibimenyetso bavuze bati twakundi ribu cyangwa police bivuga ngo twahimbye amakuru ukavuga uti mugende mugenzure mubaze ko kanakuyu adafunze icyo gihe ubibwiye gusa inzego zibishinzwe utabishyize ku karubanda ejo niviriyeyo naho ngo batatu barafunze ejo niviriyeyo nagiye kuri perezida maze kumvira nyine ibyo byabaye barambwira ko abantu batatu bafunze bazira kongo bafotoye bagafata n'amajwi ubu rero none nahamagaye umuntu uturanye n'umugore w'umuhungu mfite izina ntabwo nta kintu bari babwira hari nabari gutinya igihe icyo nifuza kukubaza rero wamenye ute ibya kiriya kiganiro cyabereye ku ishuri cyuma yizeho amakuru yabyo kugeza hate yewe amakuru kugira ngo nyamenye ni umuntu wayangirije ariko rero noneho ambambwira ko ngo hari umudepite ngo wahaje ahageze ngo asanga abona abanyeshuri saa sita bagiye kurya baragenda babaza diregiteri impamvu abana bakwiye kurya mu rugo kandi leta zo bamwe bakajya barajya ku mashuri ariko ibyo byose ibyo nawe byamuviriyemo nko gufungwa hari bamufunze hari nko umunsi yimwe amararamo diregiteri w'ikigo rero ngo yahageze abari bahari ngo yarabageze ngo arakwanga niho cyuma yize ngo niba yo yize ngo cyuma ngo ntagomba kuva muri gereza nuko ubwo amagambo bavugiye yose abahungu bayafata n'amajwi none se bajya gukora icyo kiganiro wumva ko ngo bagipfaza abana bagiye kurya ni ukuvuga ko si ikiganiro cyihariye cyari cyateguwe byabaye impurirane nyine aho ngaho aho bari bari icyo kigo kijyanye na primeri abarimu bigisha primeri nibo bamufashe amajwi nibo bavuze ntabwo ari muri secondaire none se amatariki byabereyeho waba warayamenyeshejwe cyangwa iyo ntabwo uyazi ese mpagiye gushishoza nkibuka neza ibyabaye kwa kangahe ndabaza igihe byaba byarabiye byo ntabwo arabimbishe ubwo rero umwarimu umwarimu ufunze ni batatu ni batatu noneho barimu batatu biga ku kigo bigisha ku kigo cy'amashuri abanza cyitwa ikihe ni ikigo cy'amashuri abanza cyitwa ikihe ni muramba muri ho muri cyabingo muri gakenke i muramba ni ku kigo cyitwa ni muri cyabingo ya gakenke ni ukuvuga ko komine cyuma yavukiyemo niyahoze yitwa cyabingo uriya mudepite kazi wavuze ayo magambo nasanze na wari uwigakenke wabuze aho akomoka neza avuka nari muri iyo komine cyabingo cyangwa ni kure yayo kuko nashakisha nsanga ari uwigakenke ariko komine sinayamenye kubera ko uturere bagiye baduhuza amakomine menshi hanyuma se abo barimu batatu ba primaire ikigo bakoreye ibiganiro umudepite nabonye harimo n'umupolisi mukuru mbonamo n'abandi bayobozi ikigo bagiyeho bagakora ibyo biganiro bavuga ngo cyuma nk'uko wabivuze bavuze ngo zahereyo iyi ni icya secondaire cyitwa ikihe muramba nyine muramba yacyagenye hari primaire ya muramba hakaba na secondaire ya muramba nyine byegeranye ni mu kigo kinini mu kigo cy'inkwari n'amashuri ya primaire ni urwunge rw'ishuri rufite abanza n'ayisumbuye hanyuma se abo barimu ba primaire kugira ngo bakurikirane ibiganiro by'amashuri makuru y'isegondere ni uko bari mu kigo kimwe ni uko nabo bari batumiwe cyangwa bahanyuze gutyo bya bindi bita kwihuruza basanga hari ibiganiro bagiye bakurikira kuko bari bahari nyine babumviriza bakumvana n'amagambo bavugaga ariko nyine bagahita bafata amajwi n'amashusho ni nk'aho bitambukiraga none se abo barimu kuko iyo bari mu kiruhuko peze baramenye nk'abaruhugiye hamwe ikibuga ni kimwe ikibuga ni kimwe bagiye kuruhuka abana n'abanyeshuri ba secondaire na primaire bose baba bari hamwe
Yuva kuri ibiganiro byakurikiranywe n'abarimu baba secondaire baba primaire n'abanyeshuri bose bavanze. Kongera nkibaza nti uvuze ko babatwaye babafunze amakuru yakugezeho ngo nuko afunzwe barimu batatu. Abarimu batatu bafunzwe ni bafashwe bigenze bite? Bakuye mu ngo zabo cyangwa ku ishuri? Bakuye ku ishuri. Bakaba babamara igihe kingana iki? Ubwo ni iminsi nk'eshatu. None ntabwo arabarekura. Bafungiye he ku makuru wabwiwe cyangwa ufite? Ari Icyabingo kuri sitasiyo ya RIB ya polisi y'Icyabingo. None se mubyeyi wa Cyuma, ukimara kumva ariya magambo yavuzwe mu gihe wari ku rukiko twari kumwe ugaheruka kuburana, twanavuganye ho gato nubwo ibyo twavuganye bitari ibyo kuba bitagiye mu itangazamakuru, twaganiye bisanzwe, ariko umaze kumva urukiko rwavuze ko azasomerwa azakatirwa ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa gatatu, mu gihe atarakatirwa iyo haje umuyobozi nk'uriya umudepite abatwite intumwa za rubanda akavuga amagambo nk'ariya ngo umwana wawe aragahira iyo yagiye yafungiye, birumvikana ntabwo maze kujya kiyute, ntabwo ari inkuru nziza, ariko mu magambo yawe ubwabo byakirite n'umuryango wanyu numva n'umwemekeje n'ibyo kumwe na kimwe Mbese nta byinshi tukubaza, twagira ngo tumenye uko bihagaze ubu ngubu kandi dukomeza gutegereza ikizava mu rubanza kuri ya tariki batanze ya 18 kwa 3. Kamugira umunsi mwiza. Namwe mugira umunsi mwiza. Ngayo nguko. Tariki 18 z'ukwezi kwa 3 niko gusomerwa kwa Cyuma Dieudonne Niyonsenga Hassan, niba nta gihindutse. Ibi nabyo tukabakurikiranira tukazabwira ikizaba cyavuyemo. Mugira ibihe byiza, mukomeza kunegura gahunda za Pax TV Reme News, mudatenguha ku buvugizi bwa rubanda aho dushoboye kubidushobokeye.